Turabashuje cyane bakunzi ba Penuel Forum TV, tubashimira uburyo mutuba hafi mukatugira inama, comment zanyu turazibona, kandi turabashimira uburyo muduha inama, ibitekerezo byose biradufasha cyane kandi bigatuma tumenya icyo abakunzi bacu bifuza, bityo tukaba ari byo dushyira imbere mu biganiro tubategurira. Kandi twongera kubabwira yuko ababa bakeneye contact zacu ziba zihari kuri buri video dushyizeho, dushyiraho nimero yacu ya telefone ku buryo ibasha kubafasha kubasha kubona uburyo mwatubona mu buryo mukoresheje telefone. Hari rero abantu benshi bamaze iminsi batubaza bati mbese Penuel Forum TV ko nta kiganiro muherutse kutugezaho bimeze bite? Twaje rero turahari twagira ngo tubibutse ko Penuel Forum TV ari urubuga rwashyizweho kugira ngo rufashe abahinzi borozi, rubagira inama mu bintu bitandukanye bashobora gukora kugira ngo biteze imbere, kandi rubagira inama mu buryo bashobora gufatanya ubuhinzi n'ubworozi bukabafasha kwiteza imbere. Murabizi ubuhinzi n'ubworozi birajyana, ntabwo bisigana, bityo rero kuba uri umuhinzi ukaba n'umworozi birushaho kuba byiza, kuko ibyo bintu byo mukora ari bibiri birunganirana, birafashanya cyane. Kandi tukaba tubibutsa yuko Penuel Forum dukora ubworozi bw'amatungo atandukanye harimo inkoko, inkoko z'inyama, inkoko zitera amagi, inkwavu ndetse n'imbata, dendo, inkanga, amafi. Ibi byose wabibona muri Penuel Forum TV, kandi ukagirwa inama y'uburyo nawe ushobora gukora ubwo bworozi bitakugoye, cyangwa se ukabikora ushoye amafaranga atari menshi cyane. Rero karibu mudukurikire mu kiganiro twabateguriye uyu munsi. Turashaka kubaganiriza ku bijyanye no kwitegura igihe tugiye kwinjiramo cy'impeshyi, aho ni ku borozi b'inkwavu cyane cyane twashatse kuvugisha uyu munsi, kugira ngo mwitegure ko tugiye kwinjira mu gihe cy'impeshyi, bityo muteganye uburyo muzabasha kugaburira, cyangwa duteganirize hamwe uburyo tuzabasha kugaburira inkwavu zacu mu gihe cy'impeshyi. Karibu rero nimujye kure yacu mudukurikire kugira ngo inama zitabacika. Nk'uko rero benshi muri mwe mubizi mumaze kubimenyera, cyane cyane ko ubona ubworozi bw'inkwavu bugenda butera imbere mu Rwanda, inkwavu murabizi yuko ahanini zibeshwaho n'ibyatsi. Zirya ibyatsi, mu biryo zirya igice kinini kiba kigizwe n'ibyatsi. Rero murabizi yuko ibyatsi bigorana kubibona mu gihe cy'impeshyi, ari nacyo tugiye kwinjiramo guhera mu mezi ari imbere aha ngaha. Mwakagombye rero borozi bagenzi banjye kuba muri tayari, mwariteguye muti mbese izi nkwavu zacu zizabaho zite, tuzazigaburira iki, tuzazitunga gute muri iki gihe cy'impeshyi. Hari ibintu rero bimwe bishobora kubafasha mu buryo bwo gutegura ibyo muzagaburira inkwavu zanyu muri icyo gihe cy'impeshyi. Icya mbere, muri iki gihe imvura ikiri gusa naho iboneka, mwitegure mutere sukuma wiki, ndetse ababishoboye batere na rizerine, kuko ibyo bintu birafasha cyane muri ubworozi bw'inkwavu. Nka rizerine zikungahaye kuri poroteyine cyane, kandi ni n'ubwatsi, urumva biba bimeze neza, biba bifashije iyo ugiye gukora ubwo bworozi bw'inkwavu, ukagaburira izo nkwavu zawe ibyatsi kandi birimo bikungahaye kuri poroteyine. Sukuma wiki, impamvu sukuma wiki ngira ngo murazizi, abatazizi twagerageje kwerekana mu mafoto yazo hano. Sukuma wiki ni icyatsi cyangwa se ni uruboga rwihanganira ibihe by'izuba, kandi rushobora gukura rukaba rwabaho iminsi myinshi cyangwa igihe kirekire ugereranije n'izindi mboga, kuko ni uruboga rushobora gukura rukaba rwageza no kuri metero ebyiri rwitaweho neza. Kandi uko ruzamuka ariko ugenda usoroma amababi. Urumva rero biroroshye yuko uramutse ufite sukuma wiki zawe zagufasha gutambuka muri iki gihe cy'impeshyi tugiye kwinjiramo. Birasaba kugira ngo umuntu ategure ahantu, niyo haba hatoya bitewe n'umubare w'inkwavu afite, hanyuma atere izo sukuma wiki, atangira aziteho, azivomere ku buryo mu gihe cy'impeshyi kizagera zimeze neza, akabasha kubona
icyo akaburira inkwavu ze. Sukuma wiki rwose mworozi we mugenzi wanjye w'inkwavu, ntucikwe, ushake umurama wazo uzihinge kugira ngo zizabashe kugufasha muri ibi bihe tugiye kwinjiramo by'impeshyi. Ubundi buryo ushobora gukoresha ni uburyo twabigishije bujyanye no gukora ibyatsi byerera iminsi irindwi. Ni ibyatsi ushobora gukora mu bigori, ushobora gukora mu ngano, ariko abantu tubagira inama cyane gukoresha ibyatsi by'ingano, kuko ari byo ingano burya zibamo proteine nyinshi. Iyo rero ukoze ibyatsi by'ingano birafasha, kuko bituma inkwavu zawe zigira zibasha kubona proteine cyane nyinshi muri ibyo byatsi. Rero urumva tubonye uburyo butatu ushobora gukoresha: sukuma week, ushobora gukoresha marizerin, cyangwa se ukaba wakoresha hydroponic fodders, ari byo bya byatsi twabonye bitegurwa bikaba byabasha kwera mu minsi irindwi gusa. Rero nimucikwe, mwitegure impeshyi, mutazatungurwa ugasanga inkwavu zanyu zibuze ibyo zirya mu gihe cy'impeshyi, kandi mwaragiriwe inama hakiri kare. Twebwe twese twitegure, dufate igihe cyo kwitegura kugira ngo amatungo yacu azabashe kubaho neza mu gihe cy'impeshyi. Abantu rero bakomeje kutubaza bati: ese mukomeje gukora ubworozi bw'inkwavu? Yego, turakomeje, kandi dukomeje no kubagira inama abashaka kuzamo ubwo bworozi. Nta kibazo, ni karibu, ni ubworozi bwiza. Nk'uko mubizi, inkwavu zirira ibyatsi, nubwo hari ibyo dushobora gushyiramo bizunganira kugira ngo zirusheho kubona amaproteine ndetse n'izindi ntungamubiri zikenera zitaboneka mu byatsi. Ariko nk'uko twabivuze, igice kinini cy'ibiryo byazo ni ibyatsi. Rero ni korora inkwavu ntibigora, kuko usanga atari ibintu bigusaba buri munsi ngo ufite amafaranga kugira ngo ubashe kuzigaburira. Rero turabashishikariza kuza gukora ubwo bworozi bw'inkwavu, kuko ntabwo bisabye guhora ufite amafaranga wicaranye kugira ngo ubashe kuzigaburira, kandi ikindi zikororoka vuba nk'uko twagiye tubibabwira mu biganiro byacu byatambutse. Ntimuzajye kure y'icano yacu, mugume hafi kugira ngo tujye dukomeza tubagira inama, uko twungutse inama tuyibagire, tuyiganire namwe kugira ngo murusheho kumenya no gusobanukirwa ubworozi ndetse n'ubuhinzi bwafasha umuntu wese kuba yakiteza imbere.